Umva ikivugo cyanjye ngo ndi Rubungo rumara ingabo rukanga mu Rwanda, ntabwo bandi urugamba rutanga yitabana indengera abakinzi ya rukantambara mu gucoza mihigo. Ngo nazimereye kuri mirimba ritwaye imfuruta imfuniga mu wamfura we. Mwana wanjye rero, reka nkugire inama kuri iyi si. Iyi si harimo abantu beza, harimo n'ababi. Uzabane n'abantu bose neza, mwana wanjye. Aho papa, njyewe numvaga ibyo bintu utakagombye kubimbwira, ahubwo wowe wakagombye kumbwira iby'imitungo uzansigira. Ngo? Iby'imitungo uzansigira, kuko n'ubundi ndi kubibona uri mu marembera, uri hafi gupfa. Ese imitungo ko ari iyanjye n'iyawe? None se ni wambyaye? Nese uzayiraga nde wundi mwana utarabyara? Sinakuraze ubwenge? Sinagushyize mu mashuri ukiga? Ako se papa, ugiye kumera nka ba bandi bavuga ngo ati ngo mwaturaze amashuri, mwatwishyuriye, none se ubu nzabaho ne? Niyo mpamvu utajya gushaka akazi. Nagashaka ndetse ufite imitungo ingana gutya, imirima ingana kuriya? Reka reka, ahubwo gurishamo umwe mbe niririye mu gihe utara. Barumuna bawe na bakuru bawe? Bariya se ubu umwe yarashatse, umukuru yarashatse, umutoya nawe nzamwishyura numara gupfa. Si ibyo se papa? Utegereje kumva ngo utware ibintu. Ariko papa, nta nubwo ubona ko amaso Wasezeranye narwo, wasezeranye n'urupfu ko nzapfa mbere yawe. None se ubona ari umubyeyi wemerewe gupfa mbere y'umwe? Ruriya abandi rutakwibagiwe. Aho se papa, uranyifuriza gupfa koko? Ariko ababyeyi b'iki gihe ko barakaye! Njyewe numvaga yakipfira akansigira imitungo, nanjye nkajya kuyiryoshamo n'abandi bakobwa bose iwabo nabonye babakire, akaba Mana yanjye, ubutebe mbujyane mu nzu nta.